Hello guys, muri iyi video nkuko mubibonye mugiye ngiye kubereka ibintu by'ingenzi cyane kuri radio. Mwabibonye ko mikoro ari igikoresho gikomeye, ngiye kubereka ikintu gikomeye cyane kuri radio. Radio ariyo yose utunze, iyi video uramara kuza kuyireba usobanukiwe neza n'ujya kugura radio ikintu uzibandaho. Nizere yuko iyi video ugomba kuyireba kugeza irangiye, nutayireba ngo uyirangize ntabwo rwose uri buze gusobanukirwa neza iby'iyi video. Kandi ku musozo w'iyi video ndaza kubabwira ibanga rikomeye mugomba kujya mureberaho ku maradiyo. Nubwo iri somo tuzongera tukarigarukaho neza tugiye kubigisha radio ukuntu ikora neza. Ubu rero nonaha mugomba gusobanukirwa neza mukamenya igikoresho gikomeye kuri radio. Twagiye rero no kuvuga ngo muri iyi video tugiye kureba igikoresho cyitwa mikoro. Iyo bavuze mikoro bavuze iki? Bavuze iki kintu. Iyi niyo mikoro itanga icyo twita base, itanga icyo twita ingufu ukumva radio yawe iri muri cya kintu kivuga ngo kuryo y'amajwi uburi kuyumva avuga ni wowe ntusobanukirwe icyo biri kuvuga ariko kiri gukubita ko akundi wumva gikubita. Bira rero biba biri gukorwa n'iyi mikoro. Ngiye rero kubereka ibanga ritoya ry'ukuntu izi mikoro iyo zapfuye ushobora kuyikora. Ni nayo cyane nyirizina iyi video nagambiriye kuberekamo, hanyuma ariko nkanababwira ukuntu ubwo ushobora gutestinga mikoro yawe kugira ngo umenye nimba ari original cyangwa ari pirate bagwaye muri radio. Nekereza ko iyi video ntihagira akantu na gato yakagucika. Mikoro rero kwa kundi muyibona bimeze gutya. Uretse kubiyi nayihambuye nabanje kuyikora, nayikoze nanze ko kubereka ngo umuntu ajya kuyikora gute. Ibi byose ubu nabivanyeho byose. Ibi nabivanyeho byose. Byose nabivanyeho. Nukuvuga ngo dore n'aka kare kariho yari yahiye, ariko navuze ni iyi mikoro yahiye nkaba nayikoze nkaba yenda kurangira kuko haracyaburaho gushyira aka kantu n'aka kandi kaba kariho hano imbere. Ndavana abantu banje ni gute ntabereka ukuntu wabipima, ni gute ntabereka ukuntu iyi mikoro ibintu babigize. Navuze n'abantu banje reka ngire icyo mberekaho gatoya kuri izi mikoro. Hanyuma mikoro rero nkuko muyibona cyangwa mikoro ya base nkuko twari tubivuze, ibigizwe n'amapariti agera muri 3. Amapariti 3 ni yagize mikoro ya base. Nuvuga ngo pariti ya mbere nkuko nari mbibabwiye, pariti ya mbere hari igice iki cyo hasi ari nacyo kibaho sumaku. Ubu hano hasi kuri mikoro yose nk'izi za base haba sumaku. Dore reba ngo dore urabona yuko ntaga kakuma kariho kavaho, iyo wanyeganyeza ntago kavaho. Itegereze rezo ubu nuvuga ngo dore gufata itona visi ngashyiraho. Ubu biba byahuye, nuvuga ngo haba harimo icyo twita haba harimo sumaku kuri aka kantu kuri mikoro. Iki ni igice cya mbere tuvuze. Hakaba ikindi igice cya kabiri aricyo twakwita housing. Ibitandukanye n'iki gice kiriho kuko iki gice kibi inyuma, hanyuma hano ku mpande akaba ariho housing. Ikindi gice rero cy'ingenzi cyanyuma ari nacyo gikomeye ni igice kiba kiriho resistance ya speaker. Iyi niyo resistance ya mikoro. Aka kantu kameze gutya kaba kariho n'udusinga. Iyo uvuze resistance haba hariho udusinga hano. Utu dusinga nitwo dukora ryajwi mwumva. Tekereza ko biri kumvikana. Utu dusinga no kuvuga ngo nitwo dukora ryajwi mwumva, tuba turi kuri aka kantu. Aka kantu rero niko kitwa resistance. Kambibereke nuvuga ngo iyo yari yarahiye urabona ko abantu udusinga tubiri. Tudusinga tubiri nitwo tuza tugahura n'aha ngaha. Nuvuga ngo kwa kundi mikoro yabimeze, utu dusinga tubiri tuva kuri resistance kuri aka kantu kitwa resistance, aka kose niko kitwa resistance. Ibikagize ni ibintu bigera muri bine nababwira, ariko biba byoroshye cyane. Nukuvuga ngo imbere habamo akantu k'akabati, na akabati kaba karimo imbere. Bura radio yawe yose uhora wumva aka kantu k'akabati kaba karimo. Hari icyo gakora kano kabati k'imbere. Reka mbasobanuriraho gatoya kuri resistance ukuntu ibikoze mubyumve neza. Habanza kano kabati k'imbere. Aka kabati k'imbere niko kaza, aka kabati inyuma yako urabona ko kaba kari imbere. Hano ndi kwinjiza urutoki murimo kwareba. Haba harimo akabati k'umweru, sinzi niba murimo kukareba, ntabwo nzi niba muri kukareba neza. Aka kabati aka kabati aka ndi kubereka k'umweru
niko gakondagitana na yayema twavuze yasumaku iri hano yasumaku ahangaha niko nuvango niko gapusa kuri yasumaku ko kaba karimo imbere nukuvango akakabati kaba hagati yayema kaba karimo imbere hagakurikiraho inyuma insireta nukuvango bashyiraho izora ariko ibasha ariyo y'iki gipapuro mubonaho cya kaki hariho iki gipapuro cya kaki iki urimo kukireba yo havuyeho irasumaku hahita hajyaho kino gipapuro cya yema reka ntacyo mbibereke neza dore urabona ko imbere harimo ka kabati akangaka hagakurikiraho iyi insireta rero niyo ikurikiraho hanyuma bwa gatatu hagahita hazaho resistance ni iki resistance ni urusinga ni agasinga akangaka gatoya akangira ngo murimo kukareba aka niko gatuma mikoro ivuga ariko ikavuga nanone bigendeye aka gasinga nyango murimo kukareba aka niko gatuma mikoro ivuga nukuvuga ngo dore n'isazi ebyiri zitazisohoka hano zasohoka zikaza zigafataho hano ahandi mikoro yawe nyuma iyo urebye ahantu insinga zitereye aha nizo ziza zigafataho nta handi hantu bica izi singa iyo zafasheho hano ukoherezamo amajwi cyangwa umuriro iyi mikoro kubera yuko ukuntu ikoze kaka nababwiye kakabati ko mo hano yo hajeho insireta biba bimeze nka kaka naberetse gateka amazi ashyushye mwarakabonye ko bisaba ino karito insireta itandukanya urusinga n'urundi hano ni urusinga rumwe ukaraga resistance bitewe n'amahome ushaka ugenda ukaraga rero uri gupima na pareye bitewe na mikoro ohme ushaka kuyiha nayo urumva ko nyine ikenera resistance hanyuma nakakuma gakora amazi ashyushye muze kukareba muri description abantu mutakarebye hasi murakabona no muri comment ya mbere murasangamo link iyo link uyifungure urebe ukuntu wakikorera akuma kagufasha gushyushya amazi nakuraza gusanga milisomo uraza gusangamo akakantu uraza kubibona bikarito akamaro kayo insireta akamaro kayo hanyuma rero hagahita hazaho iyi resistance nkuko nari mbibabwiye uru rusinga izi singa ebyiri nizo ziza zarangiza zigahita zifataho hano kuri mikoro hari icyo twatarutse rero wambaza uti ese mikoro muyihambura gute mukongera mukayifunga gute mikoro bara nta kintu kiba gikaze ibifite nuvuga ngo kuyihambura ntihazagire no kubeshya wenda yahiye kandi ari ngaka ariko bikunda kuba kuri mikoro nini wenda nk'izo mu nsengero z'amabafure manini zose ni uku ziba zikoze mikoro yose iba ifite akakantu ka resistance kaba kanahari ku ruhande barakagura akangaka karagurwa ukwako konyine kandi akakantu naberetse kariko mikoro ngira ngo murimo kubireba rero aka kantu ni ukuvuga ngo mikoro kwihambura nta bwenge buba burimo ni ukuvuga ngo ukenera essence iyi ni essence nta bintu bikomeye iyi ni essence ni ukuvuga ngo kwihambura rero ufata uburoso bwawe ugakoza muri essence gutya warangiza iyo ufashe uburoso ugakoza muri essence ni ukuvuga ngo nta biba bigoye uhita uhanaguraho gutya iyo uhanaguyeho gutya na essence ugasa n'uhanaguraho gutya iyi essence ihita igenda ikajyamo imbere kuri ya kore washyizeho bigahita bivaho reka mbereke nk'urugero hano uvuga ngo mwitegereze neza murebe do essence isura ko nyihanagujeho do reba iyo weguye kore yose ihita ivaho kandi nta cyangirika do mwabibona do nta kintu kigora kuri mikoro nshuti zanjye dore ureba wa mwenda bihita bivaho nukuvuga ngo ugiye ngo kubobina mikoro ni ibintu biba byoroshye cyane upfa kuba ufite essence ufata essence ugashyiraho uburoso gusa warangiza ukavanaho iyi pariti ya mbere ni iki ngiki kiba kiyigize pariti ya kabiri ihita izamukana resistance ihita izamukana n'aka kantu n'uyu mwenda wa kabiri ni umwenda wa kabiri uriho hano nta kintu kuri mikoro kigora nta kintu kigora niba ufite essence yawe ukaza ukayifata hano ugahambura uraza hano warangiza kuhaza ukaba ugeze muri mikoro imbere warangiza no wambaza utese mikoro noneho niba ubukoze gutyo na essence ugiye kuyiteranya bigenda gute nabyo biroroshye cyane reka mbere nabwo bigusaba akantu gato cyane ariko kaka bigusaba kore kore mwayibonye ba bana banywa
abana banywa kore dore bigusaba kore no kuvuga ngo iyo umaze kuyikora ariko nimumbazaho ibindi bibazo mushaka muri comment nimbona hari ibibazo mwabashisheho no kuvuga ngo nimbona ibibazo mwabashisheho muri comment ahangaha nzahita mbakorera ibyo muzaba mwambajije none muri munabishaka muzambwire tuyihambure yose mikoro tuyisenye tuyiteranye itavuga yahiye nidushaka tuzakora iyi ngiyi naberekeyeho nidushaka nzabakorera iyi ngiyi naberekeyeho tuyikore ivuge tuyitereke hari ivuge tuyicurange nk'isaha yose cyangwa n'umunsi wose ariko kuko mega abantu benshi harimo aba batazifite ari nyinshi ariko tuzakora byibuze mucurange mwumve biri kuvuga. Hanyuma rero hano nari mbabwiye ko iyo ugiye kuyifunga ni kore ukenera yonyine uhita ufata nk'aka kantu warangiza ugashyiraho kore yawe neza gutya ugahita ufata kore dore ngiyi murimo kwireba warangiza nta bwenge buba buriho warangiza ugasiga hahandi dore ubu ndagira ngo dukore hano wenda nahambuye ngira ngo mbibereke ko nari nayirangije iyi ngiyi dore uhita usigaho gutya kore yawe nta kindi kintu kiba gifashe mikoro uraza ugasigaho kore yawe witonze gutya warangiza ako kanya kore nta kindi kintu kiba gifashe mikoro nshuti zanyu uriya kore iyo umaze kuyishyiraho uhita uza ugafunga neza uraza ugakurura umwenda wawe neza ukawukurura neza ukawugeza aho ubona ugomba kuba ukwiriye neza ngira ngo murimo kubireba dore ngira ngo murimo kubireba ubu ntabwo wabimenya ko twayihambuye reka duhita dushyiraho wenda n'aka kantu reka dushyiraho n'aka kantu nta kibazo aka tugashyireho murebe nta biba bigoye ntabwo mikoro igora reka dushyiraho n'aka kantu rebe ni ukuvuga ngo ni ya kore ufata ugasigaho aho ugiye kugashyira aka kantu kawe neza witonze usigaho ya kore yawe neza gutya nta bwenge buba burimo gukora mikoro ariko mikoro bababwira ko biba bigoye gute kandi ni mikoro zose yaba zazindi ujya mu bisopu ukumva biri kuvuga cyane yaba zazindi zivuga mu rusengero handi usengera yaba yayindi mikoro iyo ariyo yose ni uko nguko iba ikoze nta bwenge buba burimo ntibazababeshya hano kuri Bazateke ndashaka kuzabereka ibintu byose ikintu cyose ntibazakubeshya narababwiye ngo n'ubu ufite ikibazo ushaka kumenya ujye ucyandikaho muri comment ushyiraho kore yawe wamara kwishyiraho neza kore yawe umaze kubona ko iriho neza ukaza ukarambikaho akantu kawe neza uba ugomba gukora ibintu bimeze neza bifite isuku iyi kore rero iraza ikagashyiraho neza cyane iyo wamaze kuyishyiraho uraza ukagasetingaho neza bikaba ari ibintu bikeye cyane kugira ngo mwese murimo kubireba nta kindi ni ukuvuga ngo ni kore gusa bakoresha mikoro urabona ko ibaye nzima ubu n'aha handi tugiye komekaho akandi kantu k'ahangaha kaba gahari nako ni kore ufata ugasigaho gusa hano warangiza ugahita womekaho ako kantu nta kindi ukora ni ukuvuga ngo iyi ni ukuvuga ngo iyi niyo yari irimo yarahiye nayivanyemo shyiraho iyi ngiyi urabona ko izi zinga nizo nasudiriye iyi resistance niyo yari yarahiye yari iri muri no mikoro nayivanyemo rero ishyiramo indi ubaka nta kandi nashyizemo nimubishaka mukabinyandikira muri comment njyewe nzahita mbakorera video tuzafata iyi mikoro iyi rwose muyitegereze neza tuyikore tuyicurange hariya mubyumve neza mutazajya mugira ngo ibintu mba nababwiye ntabwo bikora gihe ikintu nkubwiye hano kuri Bazateke gihe tugenda kigerageze kiba gikora neza kiba gikora niba ushaka gukora mikoro genda ugure kore hanyuma ugure na essence ubonyeho kwihambura na essence hanyuma mikoro yawe kuyibobina cyangwa uri gusubizaho ibyari biriho ni kore ngira ngo biri kumvikana cyane rero ubu rero mikoro iyo umaze kuyishyiramo kano kantu nizere ko mwagasobanukiwe imbaraga ahantu ziva n'uburyo bayibobina nimubishaka mubinyandikira muri comment imbaraga zayo noneho imbaraga zayo niba ushaka kumenya ukuntu bikora muze kubinyandikira muri comment ariko iyi video mukande like muri benshi kugira ngo iyi video nimwumva nyine ariko ari kigufashije nimba ari kigufashije kuri mikoro mukande like nta biba bigoye rero iyo mikoro irangije ushobora gupima uba ugomba kuba ufite voltmeter narababwiye kuri Bazateke
arababwiye ngo abantu banje mushaka kumenya electronique muzashake Ferasudi ni appareil. Nukuvuga itupimira muri continuité hahandi ubukozaho bigasona gutya, urana ko turakozaho bikaba 0, uhituza rero ni upimira le mikoro. Nk'ubu tugiye gukiraho turebe, kuko nari ntarapima ngo ndebe nimba yamaze gukira, kuko nari maze kubifunga ndavugana, ariko si ibintu mfunze. Abantu banje waberekaho gatoya ukuntu mikoro ibikoze nibiyigize, hanyuma wenda babikenera nkazakora indi niriya yapfuye nkaba nayikora ko nta biba bikomeye. Navuze ni wabereka ukuntu bayikora. Urabona ko ngiye rero kuyipima ntago ari ngombwa byaye n'ibyo hejuru, no gutya yavuga. Iyo umaze gufata wa mwenda wa mbere nabakiyeho hasi, wa wundi dolari wo uyu ngira ngo urimo kuwureba, wa wundi naberetse uyu nguyu, iyo uriho uyu hakazaho n'uyu nguyu, biravuga nta kindi rwose, kuko nababwiye yuko za ngufu zayo no kugira ngo ivuge resistance ni ka kantu akangaka kano ka resistance kagenda kakaba kicaye imbere hariya hagati ya za ema. Rero kuko kaba kicaye hagati ya ema neza, iyo ema yiproteje ku mpande, iyo uyohereje amajwi hano biravuga ingufu zikazamuka, mikano kantu kavuga kikubita kavuga kazamuka kongera kamanukamo. Aka kantu niko kameze, niko gakora iyo kari kuvuga akaba kazamuka kongera kamanuka, aka ka resistance. Ubu nk'umuntu utarangije video ntago amenye aka kantu mbabwiye. Ubu umuntu wafashe video agahita yicikiriza atayirebye yose, ubu ntawo kano kantu akamenye. Yiri kuvuga resistance ibizamuka, kano kantu kose uko kareba kaba kazamuka kongera kamanuka, kazamuka kongera kamanuka, niko mikoro ikora. Rero ngewe nari nyirangije ariko sindapima, reka mpime ndebe, kuko nahangaha nukuvuga ngo mikoro ibigomba gupima irasona, ibigomba gusona kuko resistance ibigomba gusona ikanakwereka umubare urimo wa resistance. Reka nkozeho ndebe. Wow byakize. Urabona ko iri gusona ikandika ohme 8. Nukuvuga ngo ahangaha rwose ubu hano rwose nyirayo ubu mikoro yavuze. Urabona ko hano itegereze neza hano muri appareil. Wow. Nukuvuga ngo iri gusona ikanandika 8, bivuze ko mikoro hano yakize nta kindi. Aha rwose iyo mikoro wayirangije ushatse tugenda ukayitugura agafanta ukabawinywera, kuko rwose ubukoze. Urumva ngo umuntu niba mikoro yitavugaga ukaba uyikoze ikavuga, ni mu bikenera muzambwire. Ariko hari n'ubundi buryo ushobora kuyitestinga niba mikoro iri kuvuga. Ushobora gukozaho umuriro wa DC. Nizere ko imiriro nayo ibabwiyeho gatoya. Iyo ukojeho DC mikoro irapararaza, ikaba yavuga nyine, ikaba yakumisha ko iri kuvuga. Reka tugushyireho umuriro wa DC turebe. Tuvuga ngo uyu muriro nuri guturuka muri hariya muri adaptateur. Uyu rero ushobora no kuwukozaho kareba. Cameraman yegerezeho kamera turebe niba kuko bikora. Wow, urumva ko umva ntabwo muri ko biri no kwitera. Nababwiye ko kano kantu iyo kari gukora kaba kavuga kitera, ndi gukozaho bikavuga bikitera, ubu byakize, tayari. Ubu hano rwose biba byakemutse, dore shado. Ubu hano nijwi niyo narishyiraho byavuga. Ubu rero mikoro yawe uyirangije nta kibazo kindi kiba gikomeye. Rero mwakoze cyane kubana nanjye muri iyi video. Nakagaruka kuri Baza Tech TV. Mwakoze cyane mwese. Iyi video niwigejeje ku musozo, koraho kuri like, hanyuma wandike ijambo. Hari ijambo ngiye kukubwira wandika. Nuryandika mukaba batatu ba mbere muri buryandike, muraza kubona bonus. Murabona bonus yanurutseho, muraza kuyibona. Nuvuga ngo ni wandikira ijambo kuri video, abantu batatu ba mbere kuri iyi video muyirangije mukaba mugejeje ku musozo, mukandikamo ijambo. Murandika 125, murandika ijambo 125 turagukunda. Iryo jambo nuryandika ukandika ijambo ngo 125 imibare, ukandika ngo turagukunda. Aho ngaho urabona bonus, uraza kubona message yanjye. Ntabwo babwiye ngo uraza kubona bonus yangahe. Hasi aho guhita wandikamo nimero ya telefone, urandika ijambo 125 wandikemo ngo turagukunda, hanyuma hasi uhita usigamo nimero yawe ya telefone, uraza kubona message yanjye. Abantu batatu mu byandika vuba nkabibonamo, muraza guhita mubona message.
turi kumwe rero nakagaruka kuri Baza Tech TV kandi ndabakunda cyane nanjye. Ciao ciao rwose, naho turaza guhurira mu yindi video ikurikiyeho, kuko mugiye kubona ama video menshi, ariko nuzagira ikibazo gihita cyandika muri comment vuba, ariko ntukibagirwe gukora like, sibyo? Naho utarakora subscribe ntago nakirirwa mbikubwira. Niba ubona wasi utaranditse utarakoze subscribe, gerageza uyikoreho, gerageza ukore kuri iyo subscribe, kuko ndashaka abantu byibuze nk'igihumbi mu mezi abiri. Murakoze cyane, ciao ciao.